ndamutse mfuye munsi ese naterwa ishema n'ubuzima nabayemo cyangwa nabayeho urupfu nicyo kintu kimwe cyonyine gusa gitanga icyerekezo ku bintu byose mu buzima tubayemo tekereza ku rupfu rwawe ubwawe kurutekerezaho bishobora kuba aricyo kintu cy'agaciro ukoreye ubuzima bwawe ndetse n'uburyo wabayeho muri ubwo buzima mbere yuko upfa kubera iki kubera ko biguhatira gutekereza ku bibazo bimwe na bimwe by'ingenzi nkawe ese ndamutse mfuye ejo nzaba narishimiye ubuzima ese nzaterwa ishema n'umuntu nabayewe ese nabayeho mu buzima bw'urukundo n'abo twabanye ese natanze urukundo ku rugero rukwiye ese niyeretse abo nakundaga njyewe nyawe ese nabayeho ubuzima nifuzaga kubaho cyangwa ubuzima bwanjye bwagizwe bunarangwa n'ibintu nagakwiye kuba nararetse bikagenda ni gute nari kuzana ibyishimo kuri njye ndetse n'abanjye ese nakoze ibintu neza mu buryo butandukanye ese nimfa ni gute nzakumburwa niki nzasiga nyuma nindamuka mpfuye ese hari n'umuntu byibura umuzasigara yishimye hano ku isi kubera ko nahabaye gutekereza ku rupfu rwawe bigutera kwikorera ubugenzuzi bw'ubuzima bwawe bikanaguha amahirwe yo gufata inshingano ku buzima bwawe mu mpande zose utigeze ugira amahirwe yo kugera ku byo wifuzaga ukabona amahirwe yo guhitamo gukora ibyiza kuva ubu kugeza mu bihe biri imbere kwicara wenyine n'intekerezo zawe maze ugatekereza ku hahise hawe byashoboka gukora icyo kintu cyiza uzaba ukoreye ubuzima bwawe nimba ushaka kuwuteza imbere kandi ukuri ni uko nta n'umwe muri twe uzi neza kandi wanabihamya ko ejo tuzabyuka turi bazima nta n'umwe muri twe waje hano ku isi afite garanti ko azayigumaho iyi niyo mpamvu twese twakagombye kenshi gutekereza ko garanti yonyine dufite hano ku isi twese duhuriye ari urupfu ndetse amahirwe menshi ari uko rudusatira cyane kurusha ku bw'izo mpamvu rero korera iby'uyu munsi kuko iby'ejo nta kibiziho na gato nimba udashimishijwe n'uriwe kugeza kuri uyu munota kora impinduka kandi uyikore nonaha nimba warakomerekejwe n'ubuzima bw'urukundo waciyemo ugahura n'umuntu wakunze akakubabaza bisige nonaha ukomeze ubundi buzima nimba washobora gutanga urukundo rutange kandi nonaha nimba hari icyo wakora mu guteza imbere ubuzima bwawe ndetse n'ubw'abandi byiyemeze nonaha kandi ubikore kora hasi wandike ibintu ugomba guhindura mu buzima bwawe nonaha ibintu byose ntabwo bizategereza ngo ejo hagere ubone kubihindura oya iyemeze guhagarika guhora wita ku buryo abantu bagutekereza tangira kubaho ubuzima ushaka kubaho tangira kugira ibyiyumviro by'uburyo bukwiye bwo kwiyumva tangira gukunda mu buryo wumva ushaka gukunda shyira hasi kwirwanaho urambike hasi gutangira maze ufungure umutima wawe tekereza ubuzima bwiza bw'urukundo wagira uramutse ufungukiye buri wese ukaba wowe wanyawe tekereza ubuzima bwiza bw'igitangaza waba uramutse witaje kubaho mu bitekerezo by'abandi tangazwa unashimishwe n'ubuzima bwawe kunda ubuzima bwawe mu gihe ubayeho kandi ubwishimemo ese ukora iki ubona agahinda n'umubabaro uri gucamo bitari buhagarare ese ukora iki ubona agahinda n'akababaro byawe kandi bidafite aho bishingiye ese n'iki cyo gukora iyo intege nke zawe zikomeje kwiyongera mu buryo bubi byashoboka ko ukomeje gushyirwa hasi mu bijyanye n'uko uhagaze mu bukungu byashoboka ko ukomeje gushyirwa hasi n'ibibazo by'urushako washatse cyangwa se ubuzima bwawe buri mu kaga cyangwa ibindi bibazo bitewe n'ibyo unyuramo mu buzima bwawe bwa buri munsi uraryamye hasi ku mukeka wawe urahumekera hejuru cyane wabuze icyo gukora abantu batandukanye bakubaza uko umeze n'uko umerewe ukabwira ko umeze neza ariko si byo ntumeze neza na gato turi abantu duhura n'ibibazo ndetse turababara tugakomereka tukanarira yewe cyane ariko nimba utekereza ko kuba umunyembaraga bya nyabyo ari ukuterekana intege nke zawe ndi hano kugira ngo nkubwire ko wibeshya cyane uribeshya cyane kuko icyo ni ikinyuranyo cy'ukuri rimwe na rimwe uzahura no kwiheba uzamara ibyumweru byinshi wumva udashaka kurya wumva uremerewe n'ubuzima cyane iyo bigeze aho uba ufite amahitamo abiri kwemera ukemera guhatana ugakomeza urugendo cyangwa kumanika amaboko ukemera gutsindwa n'ubuzima to give up or get up biba bimeze nko kurokora ubuzima bwawe bwite nta muntu n'umwe ufite ubushobozi bwo kukurokorera ubuzima usibye wowe ubwawe kandi uko byaba bimeze kose uba ugomba guhatana twese duhura na sitarago zitandukanye twese tuzi kubabara icyari cyo twese tuzi kwemera kugira akababaro mu mutima ariko icyo nakubwira it's okay kuko ibyo ni bimwe mu bigize ubuzima kandi ni ingenzi cyane kubicamo nta n'aho wabikwepera byaje uko tubaho uko ndushaho kwanga bimwe mu bice by'ubuzima bwanjye niko kwiheba kurushaho kunkubita hasi kurushaho ubuzima ntabwo buhora ari bwiza kandi ntibuzahora buhumura nk'akarabo k'iroza oya gusa kubaho ni iby'agaciro kanini cyane kandi kubaho biraryoha nahawe rero ngo uharanire kubaho kwawe
kandi ukabaho neza cyane. Iyi ni Afro Health TV, komeza dukurikirane ibiganiro byinshi tugenda bitukugezaho. Ciao.